ngo kuko umunsi w'Uwiteka uri hafi uziye amahanga yose uko wagenje niko uzagenzwa ibyo wagize bizagusubira ku mutwe dusubire mu ijambo umunsi w'Uwiteka Obadiya igice cya mbere umurongo wa 15 haravuze ngo kuko umunsi w'Uwiteka uziye uri hafi uziye amahanga yose uko wagenje niko uzagenzwa ibyo wavuze ni bizagusubira ku mutwe mwakire neza ijambo ry'Imana reka dusengane fata umwanya nawe wiherere dusengane muri uyu mwanya kugira ngo uhirwe kandi kugira ngo ubone umugisha w'Imana mana urera turagushimiye ko wera bire mwiza bagutegereza bakwizera bameze nk'uwa musozi Siyoni utabashika kunyeganyizwa kandi nk'uko imisozi igoti Yerusalemu niko wite kugusa abantu bawere none ukageza iteka ryose nta yindi Imana iriho muhwanye ufite imbaraga zo gukiza kubohora no guhindura uri umwami twizera imbaraga zawe twizera ubushobozi bwawe niyo mpamvu kukwizera biruta kwizera abantu kukwiringira bitandukanye no kwiringira abantu kuko wowe uri Imana idahinduka abantu ni nk'ubwatsi buriho none ahabwo waba ushaka ejo ntuhabone umwami bana natwe uduhe kuvuga ibyo ushaka ko tuvuga ibyo utemereye iminwa yacu kuvuga ntibisohoke mu izina rya Yesu amen ya Imana ibahe umugisha turashaka kuvuga mu ku ijambo rikomeye rifite umutwe uvuga ngo ni ibiki uri gukora ni ibiki ndi gukora ni ibiki wowe unkurikiye uri gukora mu buzima abantu tugira ibikorwa bitandukanye hari abantu bakora neza hakaba n'abandi bantu bahisemo gukora nabi hari abantu bavuga nabi tubutse izi topiki n'ebyiri ni ukuvuga no gukora none urambariza umuntu mwegeranye ngo muri iki gihe ni ibiki uri kuvuga none wongera umbariza umuntu ngo muri iki gihe cya none ni ibiki uri gukora ni amagambo abiri yonyine numvise Imana inuma ku muntu ntabwo ndahishurirwa uwo ari we ariko ndumva hari umuntu Imana intumyeho uri burebe iki kiganiro ndumva hari umuntu Imana inyoherejeho uri buze gukurikira aya magambo mvuga atitaye ko nta musaraba nambaye atitaye ko ntari kuvuga cyane ahubwo akumva message y'Imana ishaka kuvugana nawe ni ibiki uri kuvuga muri iki gihe ni ibiki uri gukora muri iki gihe ni ikibazo mubaza ariko nanjye nibaza Gerard ni ibiki ndi gukora muri iki gihe Gerard ni ibiki ndi kuvuga muri iki gihe niyo theme y'iri jambo turi mu gihe kigoye nubwo abantu batabizi turi mu gihe ishusho yo kwera kw'Imana itagaragara mu bitirirwa izina ry'Imana ndasubira maka kantu ntuzasome komenti z'abadutuka ngo ubarize ugenderaho ndi kukubwira ngo turi mu gihe ishusho yo kwera kw'Imana itagaragara mu bitirirwa izina ry'Imana Bibiliya iravuga ngo mubabera tubabera nk'uko iyaduhamagaye nayo ari yera Imana imiye message nubwo turya tukaryama tukambara tukaberwa abantu bakadukomera amashi mu bikorwa runaka Imana ibabajwe n'abantu bayo bamaze kwiyanduza biyandurisha isi biyandurisha umubiri kugeza ubwo kwera kw'Imana kutakiboneka mu itorero kutakiboneka ku bantu b'Imana kuko abantu bimuye Imana ariko bagumya kwitirirwa izina ry'Imana ndasubira mwaka kuko abantu bimuye Imana
ariko bakomeza kwitirirwa izina ry'Imana. Kwimura Imana ugakomeza kwitwa umurokore, ugakomeza kwitwa pasteur, ugakomeza kwitwa umushumba, ugakomeza kwitwa umuhanuzi, ugakomeza kwitwa umuririmbyi, ariko warimuye Imana muri wowe, ariko ugakomeza kwitirirwa izina ryayo. Nimba ari ikintu kigoye abantu, ndabizi inyigisho ntabwo ikunzwe, wenda n'abaza kuyireba barababaki, ariko ndaba ntanze message. Nimba ari ikintu kigoye abantu, nigeze nkora ikiganiro ndavuga ngo aho kwizera k'umuntu yambwiye ko ari umurokore nakizera umupagani. Kubera iki navugaga ibyo? Nimba hari ahantu hagwiriye uburyarya, hagwiriye ubucakura, hagwiriye wesiko, hagwiriye ubugambanyi, hagwiriye gusebanya, hagwiriye inzangano, ni mu bantu bitirirwa izina ry'Imana. Kugeza n'ubwo n'amoko Leta y'u Rwanda yasibye mu marangamuntu, asigaye mu matorero no mu bitirirwa izina ry'Imana. Kugeza ubwo abantu babaye nk'imbwa zisubiye kubirutsi, abantu babaye nka Efurayimu, Imana yigeze ibwira Isirayeli, irayibwira ngo Efurayimu we, wivanze n'amahanga, umera imvi z'urutarutaro. Niki gitumye imbaraga z'abera zibura? Niki gitumye kwera kw'Imana kubura mu bantu bayo? Dore ikintu cyabiteye. Subiremo. Niki gitumye abantu bagaragaza ishusho yo kwera? Iki ni kimwe mu bimenyetso Yesu yavuze, ariko bahakana imbaraga zako. Niki cyariteye? Ese nibyo bari, nibyo batambutse, nibyo babonye, nibyo babwiwe? Oya, dore ikintu gitumye kwera kw'Imana kubura mu itorero, kukabura mu bizera, kukabura mu baririmbyi, kukabura mu bapastori, kukabura mu bavugabutumwa. Habayeho kwivanga n'amahanga. Igihe cyose itorero ryivatanyije n'isi bibyara Babuloni, Imana ibwira Isirayeli, yabwira ngo Babuloni, musohoke muri Babuloni. Babuloni ni iki? Y'idini ryifatanyije n'isi bihinduka Babuloni. Imbaraga itorero ridafite iyi munsi nta handi zacici, nta handi zaritwariwe, zaritwariwe mu kwifatanya n'isi. Umukristo wacitse intege, umukristo ugiye kugwa, yifatanya n'abatizera. Abo batizera kimwe, ntushobora kugira imbaraga, ntushobora kunesha, kuko uyu mupagani mugendana, uyu mupagani musohokana, uyu mupagani muri kumwe muvugana, azakunyunyuza akumare mu imbaraga, usigare witwa umukristo ariko Kristo atari muri wowe, usigare witwa umwana w'Imana ariko Imana itari muri wowe. Itorero naho ryatakarije ubuzima, itorero ry'Imana yo ndivuga, ntabwo mba mvuga idini, itorero rizasubirana ubuzima igihe rizamenya agaciro karyo. Imana yabwiye Isiraheli yari iri mu gihugu cya Egiputa ku bwa Yakobo wari warahungiyeyo, ari we Imana ahindura izina yitwa Isiraheli. Imana ntiyari naniwe kubatuza hagati, ntiyari naniwe kubareka ngo babane n'andi moko n'andi mahanga, ariko yaratuje ahantu hitwa Igosheni, ibatuza ukwabo. Turi ubwoko, vuga ngo amen, turi ubwoko butura ukwabwo,
tugira uko tugenda, tugira uko tuvuga, tugira uko tubaho. Ubuzima bwacu butandukanye n'ubw'Abanyegiputa. Imibereho yacu itandukanye n'iy'Abanyegiputa. Ubuzima bw'Abayisraheli butandukanye n'ubw'Abanyegiputa. Muri Egiputa Imana ntiyari inaniwe kubabwira ngo mubane nabo, ariko irababwira ngo muzature ukwanyu, muzakorane nabo ariko ntimuzabane nabo. Uyu munsi imbaraga itorero ryambuwe niryo kumenya ko rikwiriye kuba ubwoko buture ukwabwo. Tuzongera kuba abanyamugisha igihe tuzamenya ko tukagomba kwivanga. Tuzongera kuba abatsinzi igihe tuzitandukanya. Tuzongera kuba abarwanyi banesha igihe tuzongera kumva twitandukanyije n'amahanga, tugahagarara mu kwera no guhamya Kristo wapfuye akazuka, tugahamya imbaraga z'umusaraba ndetse no kwera kw'Imana. Ibyo bitaragaruka, nta cyubahiro cy'Imana kizagaragara. Mani tugirire neza. Uyu ni Obadiya. Obadiya yari umuhanuzi w'Imana. Muri ibi bihe bitari byoroshye, Obadiya yabwiwe amagambo menshi, mesaji azishikiriza ubwoko bw'Imana. Muri iki gice cya mbere ku murongo wa 15 hatangira avuga ngo kuko umunsi w'Uwiteka uri bugufi. Kambwire umukobwa, mbwire umumama, mbwire umusore, umunsi w'Uwiteka uri bugufi. Iyo bavuga umunsi w'Uwiteka wumva iki? Ubundi imperuka iri mu buryo butatu. Hari imperuka izaba ku munsi impanda y'Imana izavuga. Hari imperuka y'umuntu ku giti cye. Hakaba n'imperuka y'imbabazi. Ndakubwira imperuka eshatu. Hari imperuka yo kugaruka kwa Kristo, ubwo impanda y'Imana izavuga, itorera abapfuye bakazuka. Hari imperuka y'umuntu ku giti cye, hakaba n'imperuka y'imbabazi. Ibi bintu uko ari bitatu, izi ni imperuka eshatu. Hari abantu bariho batazi ko imbabazi z'Imana zarangiye ku buzima bwabo. Ibi nta muntu ubyigisha. Ariko hari abantu bariho batazi ko imbabazi z'Imana zarangiye ku buzima bwabo. Kuko Bibiliya iravuga ngo nimba dukora ibyaha nkana, ntihaba hakiriho imbabazi. Uretse gucirwa hiti, uretse gutegeranyiza umujinya w'Uwiteka no kuzacirwa urubanza kuri urya munsi, ntihaba hakiriho imbabazi. Iyo ni imperuka y'imbabazi, imperuka y'umuntu ku giti cye. Hari igihe abantu bavuga imperuka y'ibihe, ntumenye ko hariho imperuka yawe. Duhora duherekeza abantu ku marimbi burya imperuka yabo ibigeze. Obadiya yaravuze ngo umunsi w'Uwiteka uri hafi. Kintu gisinjirije abantu bibagiwe ko Yesu azaza. Umunsi w'Uwiteka uri hafi, mama, mushiki wanjye. Umunsi w'Uwiteka uri hafi. Va mu byo urimo, va mu nzangano, va mu moko, va mu mashari, va mu rugomo, va mu gutukana no gusebanya, va mu idini, winjire mu itorero. Kristo azishyira itorero, ntabwo azishyira idini. Arababwira ngo umunsi w'Uwiteka uri hafi. Ntabwo uzi umunsi wawe, ntabwo nzi umunsi wanjye. Icyo Bibiliya yatubwiye ni kimwe, iravuga ngo dukwiriye guhora twiteguye. Mushiki wanjye, uriteguye nk'umugeni wenda gushyingirwa, cyangwa urajagaraye mu matiku n'amagambo, cyangwa urajagaraye mu nzangano, cyangwa urajagaraye
mumujinya n'ubugome cyangwa jagaraye mukutubaha no kudakunda umurimo w'Imana niba ikibi kujagaritse musi wite kuri hafi uyu munsi ntabwo uzi umuntu umwe wavuze wabade yabwiye ngo kandi uziye amahanga yose mahanga yose abakomeye naboroheje uziye abaswa nabize uziye abarebare n'abagufi uziye abahanga n'abaswa uziye abatunzi n'abakene uziye ababyaye n'abatarabyaye uziye abashatse n'abatarashatse uyu munsi uzasanga uhagaze uyu munsi uzasanga wicaye uyu munsi uzasanga uri kuvuga ibiki uyu munsi uzasanga uri gukora ibiki uyu munsi nugera uzasanga uri hehe mwana w'umuntu mva imirindi y'Uwiteka aragushaka uri he mwana w'umuntu urahamagarwa uwakuremye aragushaka garuka mu rugo umva amagambo y'Uwiteka aragushaka uzagusanga he uzansanga he uzagusanga he uzansanga he kw'abantu bibagiwe intego y'urugendo abantu batakaje intego y'urugendo bararirimba agakiza katari muri bo barabwiriza agakiza ntako bafite barahanura ijuru ryarabaciye baravugira imana amaboko y'Uwiteka yarayahinnye yo barashaka bameze nka Laodikiya bafite izina ry'uko bariho kandi ari intumbi imana itubabarire imana itubabarire imana itubabarire mushikiwa uri he kohoza ukorera imana neza uri he kwakoza ukorera imana neza uri mu biki uyu munsi uzagusanga he uyu munsi ikintu satani gikomeye imana yambwiye ikakimbwira ko satani yakoze yimuye mwitorero kubwira abantu ku iherezo rya byose riri bugufi no kubwira abanyabyaha ko bazarimbuka ahubwo ihashira inyigisho z'ubuyobe zigisha abantu kujya muri Amerika zigisha abantu kwakira amafaranga zigisha abantu kubona visa zigisha abantu kubyara mbabwira iki tuzajya mu ijuru hari abakobwa batararongorwa tuzajya mu ijuru hari abamama batarabyara tuzajya mu ijuru umva tuzajya mu ijuru abantu bagifite ibibazo icy'umwana w'Imana yerekaniwe Peta yozonema ntabwo yerekaniwe amazu ntabwo yerekaniwe inkweto gitumye abantu batakaza intego y'urugendo baritegereza abandi akareba ikimodoka kiza umuntu agendamo n'akavuga ati kugira ngo nkigurerekane sikoroke baritegereza abantu bari kwiganana mu gukora nabi aho kwiganana mu gukora neza abantu gitumye batakaza intego y'urugendo bakunze isi kuruta ijuru bakunze isi nta ukunze ubutumwa bumuha agakiza Yohana kibaya ku nyanja ya Tiberi yaravuze ngo mwihane ubwami bw'Imana buri hafi ngubu ubutumwa isi ikeneye 2024 ndaya magambo isi ikeneye mwihane mwabakobwa mwe mwihane mwabagabo mwe mwihane mwabasore mwe mwihane rubyiruko baririmbyi bavuga butumwa bapastoro bahantu mwihane kuko ubwami bw'Imana buri hafi musi w'Uwiteka uziye amahanga yose hari amagambo natangije avuga ngo nibicyo uri kuvuga nibicyo uri gukora kuko uziye amahanga yose rero uko wagenje ni ukuvuga ngibyo wakoze ni ukuvuga ngibyo nakoze uko wagenje ni kuzagenzwa abantu bishimiye gukora nabi abantu bishimiye gukora ibibi abantu bishimiye ziko umuntu ahemukira undi yarangiza akamwishima hejuru abantu
abantu bishimiye gukora ibibi ari kumva ijambo Obadiya yeretswe aravuga ngo uwo munsi uwite kuziya mahanga yose uko umuntu yagenje ni kwa azagenza ibibi wakoze uko wagenje abandi abo unateye umubabaro abo wateye umubabaro uko wagenje ni kuzagenzwa n'Imana itamegurizwa izu uri kugenza ute muri iki gihe uri gukora ibyo gukiranuka uri kugenza ute muri iki gihe uri guharanira kwezwa uri kugenza ute muri iki gihe uri gukorera Imana uri kugenza ute muri iki gihe uri gushigikira abanyamihamagaro babihagazemo neza uko wagenje Imana igiye kwitura yarabivuze iravuga ngo kuko Imana izitura mu Baroma umuntu ibikwiranye n'ibyo yakoze Imana iramutse kwishyura ibyo wakoze ndebera ibyiza birangana iki ibibi birangana iki nimba Imana izitura Gerard ibyo yakoze Gerard ari gukora iki muri iki gihe nibiki ndi gukora neza ndi gukora ibiki uko umuntu yagenje umbwirira abantu batatu babwire ngibyo muri gukora nibyo bizabagaruka uko wagenje ni kuzagenzwa nta negotiation nimba waragize neza iyo neza uzayiturwa nimba waragize neza iyo neza izakugarukira Nabonye neza y'Imana ingarukira mu bihe byari binkomereye ndwaye. Mboni neza y'Imana ingarukira ubwo urupfu narubonaga imbere yanjye. Mboni neza y'Imana ingarukira Imana irambwira ngo nibutse abantu wagaburiye Gerard. Imana irambwira ngo nibutse abantu wambitse mutaziranye. Imana irambwira ngo ngushubije ubuzima nabonye neza y'Imana ingarukira uko wagenje ni kuzagenzwa Imana igiye guhemba umuntu ibikwiranye n'ibyo yakoze kandi ijambo ryavuze ngo ibyo wakoze bizakugaruka ku mutwe abantu bari kurwana n'ibiri kubagaruka kubera ibyo bakoze Mana yambwiye ngo uri gukora nabi ibibi bye bigiye kumugaruka kandi Imana irambwira ngo uri gukora neza ibyiza bye nabyo bigiye kumugarukira nabonye abari gukora nabi 2024 ni umwaka wo gukora neza uzakora nabi wese muri uyu mwaka muhanuzi mupasto ibibi wakoze bizakugaruka abakoze neza bari gukora neza baharanira gukora neza barara basenga barara binginga Imana bafasha umurimo w'Imana bashigikira imbaraga z'amasenga bakora umurimo w'Imana biyiriza ubusa bari ku gicaniro bari kuririra izira reka mbabwire ngo ineza ntihera kandi ni nabi ntihera Imana izitura ibyo umuntu yakoze bizamugaruka ku mutwe ndebera amagambo wavuze nakugaruka ku mutwe ndebera intonganya n'umujinyi ufite nibikugaruka ku mutwe ndebera biramutse bikugarutse ku mutwe byaba bingana iki Imana yambwiye ngo mwige gukora neza mureke gukora nabi Imana yambwiye ngo muyikorere ntacyo murebaho kuko ari izabahemba mwakoreye abantu ntibabashima mwakoreye abantu ntibabitaho ariko Imana yambwiye ngo imirimo mwakoze myiza igihe kirageze ngo ibagarukire wakoze neza igihe kirageze ngo imirimo imugarukire imirimo myiza ariko n'uwakoze nabi igihe kirageze ngo imirimo ye mibi yongere imugaruke ku mutwe Imana ibagirire neza ndagira ngo dusengane Imana iramutsije yagusanga mu biki yasanga uri kuvuga yahe magambo yasanga uri gukora ibiki ndagira ngo dusengane Imana ibibi wakoze bizakugaruka n'ibyiza wakoze bizakugaruka bizakugarukira ngororano y'ibibi irahari n'ingororano z'ibyiza zirahari mwene data nakubwiraga ijambo rivuga ngo umunsi uwiteye kuri bugufi urihe uri mu biki
Imana iragukeneye Yesu aragukunda nagutunza urutoki rumurundi rumbwira Gerard ndihe ndi mubiki twakindwa kituyisuzuma ntitwagibwaho nububanza isuzume nurangiza upfukame dusenga n'Imana hari wicyo nkwakamwami nubwo mpora ngucumuraho mwamunyeze unyezeshe amazi cyangwa umuriro mpanagurwe mpanagurwe hose mwami n'umuriro niwushaka iri bya birimburwe iri bya birimburwe ni nezwe umutima wanjye nzanezerwa nzaguhimbaza ari ku mutima wera ndawushaka kuruta mpanagurwe mpanagurwe hose mwami n'umuriro niwushaka iri bya birimburwe iri bya birimburwe gerageza gerageza uko nshoboye kwibuzi na mami n'ibya nyamara njya mbyibonaho jyumboneza mpanagurwe mpanagurwe hose mwami n'umuriro niwushaka nyiri bya birimburwe mana urera uyu muntu aciye bugufi nanjye nciye bugufi ko tumenye ko umunsi wawe uri hafi kandi uziye amahanga yose uziye abakomeye uziye abaswa uziye abatunzi n'abakene uziye ibihugu bikize n'ibikennye uzaza ntabwo uzatinda nkuko yabisezeranye natwe azazana zatinda mana turagushimye azazana zatinda ko yabisezeranye natwe azazana zatinda turagushimye imigambi myiza ufite ku itorero kandi dushizeho kugira ngo tube abahanuzi bo mu minsi ya nyuma kugira ngo duhanure mu gihe abantu bacecetse duhanure iby'abandi batinye guhanura tuvuga iby'abandi batinye kuvuga kuko umugeni we ari gutunganywa mu ibanga ugiye kuza gutwara itorero bimenyetso wavuze byose biragaragara wavuze ko azaba intambara nimuwazi intambara amahanga azatera andi mahanga ubwami butera ubundi bwami abantu bazagambanirana abantu bazabibona bikakaza ndashima ndakurwa ku ijambo abantu bazaba bafite ishokwera bakana imbaraga zanyu ibyo byose byamaze gusohora gisigaye no gutwara itorero ubwoko bwawe abera bawe baciye bugufi bakumva ubutumwa bakaba bagiye guharanira kwezwa kuko uwo ijambo ryavuze ngo utejejwe ntabwo azareba umwami w'Imana wanditse igitabo cy'Abaheburayo niko yavuze yavuze ngo mugire umwete wo kwezwa no kubana n'abantu bose amahoro kukutejejwe atazare umwami Imana. Ezu uyu mukobwa warunkurikiye, ezu uyu mugabo warunkurikiye, ezu uyu musore warunkurikiye. Abantu bwe kwishingikiriza ku by'isi. Kuko isi irashirana no kwifuza kwayo. Urakoze mwami. Tanga umugisha kubera, tanga umugisha ku bakunzi bacu. Bakunzi b'umucyo w'isi TV. Ubaho umugisha ni mu izina rya Yesu. Amen. Umucyo w'isi TV urajya kuri YouTube channel yawe wandikemo umucyo w'isi TV, ukore like, ukore subscribe kandi usharinge iki kiganiro uzabufashije mu kuvuga ubutumwa Yesu agumugisha ndabakunda cyane nimero yanjye ni 0788 4585 18 irabiri munsi y'ikiganiro ndabakunda I love you nifuza ko twese tuzabana mu bwami bw'Imana murakoze naho ubutaha Yesu nadushoboza.